Umenyere, ongera umenyere, umenyere wanze kwamba ya mugabo mbese mbese wese wese ariko bangwereke baho bangwereke bangwereke ariko Hello? Bimeze bite? Bimeze neza, amakuru si nyine. Ko mwasanze? Mwe mwabiteye ariko. Sha, nibereye mu rugo nyine. Ndiyicariye tu nabirenze. Ndakwanga siniboneye imbishe nyine. Sha, ubu njyewe wanze kureba mpita nibonera indi hakiri kare. Sha, ndabona umushuti wanjye aje nyine, mbese turaza gusubira twumve. Nani? Andrew, bimeze bite? Rwose ukuntu uba wicaye hanze sinigenda inzu. Rwanda niyicariye nyine ahantu nawe canye. Gusa uvugana nande? Navuganaga na wa mu ex, wowe ntabwo uzi ukuntu ajya yizinga ko. Ego we byawe n'umu ex. Ndi gute uvugana n'umu ex ariko? Jewe nibyo nakubwiye. Buriya ugitekereza gukorana business na Mr. Naju, icyo gihe menya ko byakemutse. Gari amafaranga wenyine agaruhiye agavunikiye witonze. Oya, byo amafaranga tugabanye twagaruye. Gabonye. Twagavunikiye bya hatari, ariko uruzi ni kuva mu gitondo kare kare tukuyiga ndafate gajo. Koze nawe uranzirikanaga kabisa aha hono ibi birangosoye. Umutima cyane. Wa musuru nakwemereye, wa musuru nakwemereye. Ube muzuru. Ndashyiraho n'indazi ebyiri. Oya, humura. Tuzavuga Buriya ngo- ibintu by'ama business Zajya- ngenda nibyo mba. Ngiraga inda. Eh? Ngiraga inda utazava utangiraga inda njyaga amafaranga ngenda. Oya, humura, humura, si gusatura si. Ewe we. Kutatwigira ngo iki Nari mbiruka kera cyane. Karoli ni umukire, njye dore ikintu numva ndungurutse mu dukari ntava ari mu bukoko. Afite n'ingurube nta mugabo yewe ndi burya gukira ntabwo kanya disi reba ukuntu yabanje kwandavura. Tugende twihute. Yewe Tugende we. twihute. Bwira rero manze ndagarukira hano ngiye. Sha, ndabona uri ku mafurishere, ninde uri kukwitaho muri iyi minsi uri kugira ibiki? Ako sinabuzwa n'icyo uranyobewe. Wameze neza, wagira hariho akantu kuri kumpisha. Ariko byakurenze. Sana. Nakura nubwo nakurusha gutya. Ese ko utajyaga umbisha muri iyi minsi, noneho kuri kumpisha? Ni ukuguhisha iki sinabirenze nyamara. Ah, ndi kubona umeze neza, ari umusatsi, ari iki, icyangwe ni cyose. Umva, ntabwo ubizi wowe. Ubu muri iyi minsi ndi kwitabwaho. Mbwire rero inkuru nziza. Ah, uvuge ko urabona. Sha, mbwire nyine, ntusi subize wowe. Umva nyine, ngiye muri iyi minsi mfite umusore uri kunyitaho. Ntabwo ari nka ba bandi ngo ba Eric bariya bari hasi. Wameze neza kabisa, ari kukwita, ari gukora akazi. Umva, bireke bana. Aba yanesheje umutwe, ariko nyine ntacyo bitwaye ko ni ibogari tu. Garukiye aho. Ndagarukira hano, sinzi ahantu ngiye kujya. Ndi kumva no mu nta hari kunjye bya hatari, ubwo mbanza ngiye kujya kuruhuka. Oh, sawa rero, ubwo wari ukoze ariko ntabwo wagendera aho ukubita igitanu uragura agasheke nugera mu nzira kuko wakoze mwana kariya kazi wandangiye n'ejo ujye ubyongera mwana, ejo n'ejo ujye Ese ubyongera. uri kumereza iki? Ibyo uri kumva ni ibiki? Ni agasururu. Agasururu ko kumaze. Ah, mbaye ngaduze. Ehe, hakurasara gufite ubwenge buriya buri uri kumva wuzuye. Beza hano 500 ariko. Amaki. Banza ushaka gukinira ukuntu. Njye se ngufitiye amafaranga? Eh? Yari amafaranga. Hanyuma se tuve ku kazi. Ni kande ninde wakukoze? Ndakakuragiza. Eh. Umva, twumvikane, ntidupfe ubusa, sibyo? Ibyo Ntidupfe ubusa. ukinishaga. Umbabarire. Ndireke naryo ntajya urabona. Mbere mbere. Ariko nawe ndabona umeze neza pe. Ese uzi ko n'ibisanzwe meze neza kabisa, ntabwo. Aba yamvuze ararengeye, noneho ntabwo ameze nka mbere pe. Cyokoza nyine cyo ubu nibiri hamwe na chéri. Yego nyine atandukanye na wa wundi wa mbere, ubu anyitaho. Reba n'aka gafone nyine tusobanura, uzi ko nta phone mfite, si n'aka gasahani nzajya aza mu rugo akatunzanira nawe. Ibyo sinaba bikuguriye. Sha niwe tu, nanjye nabonye anzaniye kano gafone. Cyahoze menye kumwe na visi perezida pe. Meze neza, ntabwo uzi uwo musore ubu. Uzi ko usigaye waka. Ndaka noneho basigaye bambona na kano gasaha bakavuga ati: "Cyakoze umeze neza." Si ubwo shira waguha amasaha, warangiza ukishima ngo telefone. Uzi telefone ufite? Irese. Telefone yanjye nisize ku muriro. Mba nkubwire, si uzi ko ubu ngubu umukobwa udafite iPhone ataba ari umukobwa? Isi nanjye ejo bundi yambwiye ngo niyazankunda, kubera ko twari duhuye n'ubwa mbere, ntabwo ari guhita amurira phone nyine, iPhone. Umva nyine nkubwire, jewe chéri ufite ubu ngubu, si uzi ko twajyaga guhura ngo tukajya ngo hehe, ngo niba ari ku kibuga, ntabwo mazi nyine. Ubu ngubu chéri mfite arinjira mu rugo akamfata nk'umukwe. Ntabwo uzi njyewe wajya aza hano, Mira aramuzi, papa wanjye aramuzi, ewana nta n'umuntu utamuzi. Umva nyine, maze ngewe ngubu turateganya n'igikwe. Uri gukina gira mbere za 500. Ngende ukina nawe. Kwihuta cyane. Eh, ku gikanu cyanjye pete nta muntu ukinjiragaho. Nzi ikintu cyawe gute? Ngenda ndaguna kurangira akazi ukagakora. Ni amafaranga 1000 twakoreye Wambaye mbere hose. se ngenda 1000 nawe ufata se kugenda. Kiriya gitoki ngigenda gishyira kuri uyu mutwe, kuri uyu musatsi wanjye uhenze. Wowe wakoze ikama bye. Hanyuma se iyo ndaze ngo ngurange ngo nguhamagare ngo mutwe kuri kugura 500. Uhembeye story wandeye. Umva, twumvikane, kubwiza ukuri gashu. Sha nanjye afite gahunda pe, nkurikije ibintu ari kumbwira n'ibintu ari kunkorera, ndi kubona afite gahunda. Siko n'ubwo utatse chéri wawe cyane. Ndamutaka se uri kubona ndari ku cyaro? Nabibonye, ariko nyine ntabwo wadushanye gusa umeze se. Sha njyewe ndakurebye, chéri wanjye ewana ari hejuru cyane. Ariko uwo chéri wawe wamunyereka we. Wanjye ni bogare, ni umusore mwiza ufite agakara keza, ni umusore mwiza kabisa, nanjye ndabigutuye. Chéri wawe erega bakamubwire watatse, ntabwo utagize kuragura ruti wanjye pe, ni ibyo uri. Aramurenze, ari hejuru cyane, ntabwo ni uko utaramubona. Uzi ko ngiye chéri wanjye akora muri biro? Mbaza uti: "Biro ishinzwe iki?" Nyine wumva chéri wanjye afite company nyine ikora imyenda, niyo mpamvu ubona buri bose nje kugusura imyenda nazanye none atariho nzana ejo. Mbese uwo chéri wawe uri kuvuga ni uwuhe, ko ndi kumva sinzi biri kunjira, ni uwuhe? Siko ushaka kumukubwira vuba? Ah, mumbwire, nta kibazo, nabirenze. Ndabaza abakobwa b'iki gihe basanga umujyanye ikibuno. Katarutse ibogari yanjye si iby'imafone iby'inyatsa no ku Njye nakubwira ati umubonye ibyo bivugisha ngo chéri, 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 watumwanga ukimubona Ah, gitambuka. Mumbwire niyumvire. Si ntabwo apfa kumumenya. Mbega isi ndamumenya. Hari izi ntabwo ba. Mumbwire niyumvire nyine. Chéri wanjye ntabwo apfa kumumenya de, ntabwo ageze ntabwo bavuye hanze. Ubwo se uri kubona umukobwa mwiza nkanjye nawe ndamuzi? Ngo mwiza. Wasanga narangiza utabizi. Ngo mwiza. Utabona ngwinyujijemo hano, utabona ngusanyuye bro, nagusanyura wa mwana w'imbuga ngo naniso. Jesus! Uzi mwagende muri kurata indando hose mugeze murahatinda naniso no mukazi mushyiremo. Ntabwo byashoboka. Ntabwo bya umva, umuhabarire, yewe umuhabarire ntidushwane, uri kubyumva? Kiki cyo kumaziki ndacyo ndacyo nshaka umva twe. Bro, nakusanyura njyewe, nagusatura, nakubyimba njye mbete ngundege ka mwana w'imbwa udaniso mukarasa. Wowe ubwo ntabwo nakubwiye izina rya chéri wanjye pe. Kubera iki se? Sibyo, rizina ntabwo nakubwira aderesi. Ngo namutwara? Wamutwara nyine, ndabayoboye muri saa Nyibwirira chéri wawe, ntabwo namufata, nta nubwo namubwira ni umusore turi kumwe. Ibyo ukivusha nuko utaramubona. Umva, usibye ngo wowe niko dusa ngo n'aya matelefone, uzi chéri wanjye nta n'uwo wabwiriranya kuri iyi si. Si ibintu akaba yanyemereye, ni uko utaba uhari mu byumva. Nta muntu n'umwe ngo wamugereranya nawe ku isi. Uzi na Joa wowe, umusore w'ibogare, umva urimo ufunze neza. Eh, nakoze ituze njye nakutimbura mwana w'imbwa nta n'isoni. Mukarasa ubwo twajyana igi dore aka. Shyira 500 vuba vuba, cyangwa mbwira mbite uhita unayungukira kukumvugisha gutya. Wewe, na umva njya kubwiza ukuri, uretse gato, wowe umenye. Ariko wowe uzi na Joa chéri wanjye? Uvuze nde? Na Joa, umusore w'ibogare. Ariko ubu uri kuvuga ntabwo ari we ndi gutekereza. Si na Joa se uriwe ukora imyenda? Ubu buriya nyine rero sinari so nari Uwo na ndikubwira. Joa chéri wanjye rero. Ndabizi, ubwo uri kumwiyitirira nyine. Na Joa, umusore muremure w'igikara. Bireke byose dore kuba ntabwo ari byo, reka kumwitirira. Ubwo rero karabonye karamukunda, umva mbabarira Umva muko. Najua ni chéri wanjye, nta n'uwamumbuza ku isi. Mbabarira muri kuvuga iryo zina, Ahubwo mbabarira. ntumbwire ko nawe ni chéri wawe. Ni wenyine rero. Chéri wawe se Tuziranye we kubwirana. yagukunda nta gato. Umva mbabarira, sibyo? Mubabarire iki? Twahuye ari njye jyenyine, urumva nta n'undi mukobwa yakunda muri karitsiye. Ubizi gute ko yirirwa hano, ko mu kanya agiye no kuza? Oya, uri kuvuga ntabwo ari bwo baditirana. Najua chéri wanjye. Ntabwo ari byo mani, reka. Sigaho gutambwira ko wanamutwaye. Wakati menyera biteguye imana gusametse. Nagusanyura. Cyo gitwaga ni papa ya 800 tukahita dupasura kabiri tukayigabana. Mwana w'imbwa, kanze ngwereke. Ga n'ugundi munsi nzoga no gutinyuka kumenyera na Jua Gisimba. Cyane mu bibi cyane. 3 4 nishingwe, 2 3 nishingwe intare. Cyo bundi nishindana, inyama zanyu zo twari kubona. Ubu bana sindubikanza kugurisha n'ikote mu nzamba. Cyumweru. Wow, wow! Wow, wow! Wow, wow, dore umwana kishinda yaje kurahita. Umva nkubwira, wagashinze, reka kuri kwitirana na Joe kuko n'uwanjye gusa, urumva? Wawe gusa subizi gute ko ngewe yaba ari uwanjye? Impamvu Ahubwo mbizi. reka nkubwire, uriya muhungu umucikeho niba munavugana. Umucikeho? Umucikeho. Ahubwo se kuvuga ngo umucikeho si ubwo yacikaho? Ahubwo si yagukunda, yagukunze gute ko wasanga hari Umeze Umeze ute? siko mwana yagukunda buriya. Yankundiye za sayi ubonaga abona gute? Rege nakubandanya ngahita nguhuriza agusemetsa mugome nyine icaka ibi byose byananiranye na Juwa waratuyukakirana na Juwa mugome umwicanyi mubi cyane tekira hongera se ubitayange mpita nkwereka mwana w'imbwa nta n'isoni waratunyuka ukamenyera. Umva ngo ubwize ukuri, satu bitari satu njye nudasatura amafaranga ngo tuyagabane, njye ubwanjye ndahita ngusaturira gasate kamwe ngashyira hariya akandi ngashyira hariya, noneho maze ndebe. Hongera umenyere, hongera umenyere, umenyere wande kwamba ya mugabo Ambesiri. Wese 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 wangwere kwa Ariko ambesiri. wangwere kwa bangare bangare ari bangare hongera umenyere shaka murakunye Baragasemetse ko. Bo. Ariko. Murekure ngwere uretse umva mugabo kugeza ukuri murekure ngwere kubita umutima. Reka mbwire ngo, reka mbwire, genda kubwiye ngo murekure murekure ntabwo uzi uko byatangiye cyangwa byo biteguye inyuma byibushuka kandi imisate miremire itanyisatu urumva wenda uzi uko byatangiye waza ngo ushaka kudukiza Ubundi kandi bakakabandanya n'ipoto bakabaha umwana witwa Bagahita bakawuza n'uru rukuta wenda kurwana ni kigahe mbahaye rwani ko mbwa. Nisha wa mugabo Ibaha imbaraga. For life wrong. Hello guys, umeze mute? Uyu nguyu ni na Joe wanyu nk'ibisanzwe. Nizere ko iyi video yagushimishije. Niba wayikunze, kanda like, unayikorere share ku nshuti zawe kugira ngo nazo ziyibone. Kandi ikindi cy'ingenzi, kanda subscribe kuri channel yacu na Joe Empire kugira ngo ujye ubona video zose zisohotse kuri na Joe Empire. Mwibutsa ko izi comedy ari na Joe Comedy ndetse n'izindi filime nyinshi tuzajya tubanyurizaho. Kanda subscribe kugira ngo ntuzacikwe n'izindi zizajya zikurikiraho. Murakoze cyane.